Mambo vipi? Muraho neza? Bonjour, bonsoir, good morning. Umva, narababwiye ngo murokore ndamukatiye muri iyi vacances mu bintu bijyanye no kugurira abana amandazi. Uyu munsi ngiye gukora utundi tundazi twa spécial nyuma y'uko dukoze cini cini. Amandazi aryoha cyane, nongeye gukora spécial. Umva, ntimumbaze ngo amagi mennye nangahe, mwebwe mwabirebye nangahe mennye? Ntabwo narebye, nsubize inyuma, oya. Ariko ni menshi. Mvanze amagi n'isukari, nibimara kuba ikintu kimwe isukari yayenze, ndahita nshiramo ikindi gikurikiyeho. Ariko muri aho, nizere ko mumeze neza rero. Nanjye meze bon. Nta bintu byo kuvugana na murokore, reka tuzajya duhura ngiye kugura uturayi two mu mvange, utudodo, uduteja, nuko naho amandazi wapi aba anyibagiwe. Muri vacances mwana, muri vacances abana baba bafite appétit. Mu biruhuko bikuru ugura akandazi kamwe ukabona umwana arakariye, ukabona ntahashize. Ariko uyu munsi, umva, njyewe nafashe umwanzuro wo kujya nyitekera. Mbo reka noneho tugaruke ku byo twakoresheje. Nabanjemo isukari, louche imwe n'akandi gakeya, nshiramo amagi, ntibuka niba namennye ane, niba ari atanu, ntabwo mbyibuka pe, musubize videwo inyuma mubirebe. Nshiramo amata n'akunyu gakeya kugira ngo bitama biryoherera cyane, bitaryoherera cyane. Iyo biryohereye cyane uba wumva ibintu kimeze ukuntu. Niyo mpamvu umuntu avangamo n'akunyu gakeya, ariko kuko umunyu urakora cyane. Maze gushyiramo agakombe kamwe k'ifarini, ariko urabona ntabwo kaba kuzuye neza. Ngiye kongera nshiremo akandi, urebe neza agafarini ngiye gukoresha, uze kureba amandazi ari buvemo. Umva rero, niba uri mushyashya hano kuri iyi channel, ndagusuje kandi ndakwakiriye. Hano ni iwacu, hano ni kwa Mukunda abantu. Nikaze, ni karibu, mwicare mugwe neza. Muribuka agakorasi dushizemo hano, baking powder cyangwa chapa mandazi? Muribuka agakorasi kavugaga ngo: "Tukimara kumenya ko muzaza kudusura twarabisengeye"? Namwe rero tuba twicaye dusenga Imana itubabarire, iduhereze aba sub bashasha buri munsi baze bisukiranya. Yego, urangije rero uravanga. Nakoresheje umutozo, ushatse wakoresha akamamiyo, mwuko umva ikikuri hafi aho ngaho. Mu mwanya w'amata rero utayafite kandi utayakunda, wakoresha amazi, nabyo birakunda. Urumva turavanga rero, ya farini igomba kuba inoze neza neza, nta kintu cy'igitirimwa cyangwa ikibumbe kirimo. Ndashyiramo n'utuvuta, niba nta manza nadushizemo cyangwa se ndadushiramo simbizi. Udufuniko, agafuniko kamwe k'amavuta y'ubuto, amavuta yo guteka asanzwe. Noneho igikoma cyanjye kigomba kuba gifashe. Aha nari ntarayashiramo, nibwo ngiye kuyashiramo, navugishijwe. Ndakwinginze rero urebe videwo yose uyirangize, nta birenze. Urareba utuntu ndimo ndavanga ukuntu tungana, ukuntu ari dukeya kandi birihuse, ntabwo ndi butegereze ngo birabyimba. Ndangiza kuvanga cya gikoma cyanjye kiboneka, duhita tujya kugira gute? Guteka. Urumva ko ari n'ibintu wakora mu gitondo, wenda ugiye gutegurira abantu icyayi cyangwa breakfast, bitewe n'uko ubyita. Wabikora mu gitondo utiriwe uvuga uti "Ndarara mbikoze". Gusa amandazi, njye nkunda amandazi yaraye, kubera ko cyagiye yagishushe n'ubundi kiba kikibyimba, kikubyimbira mu nda, wumva kibyimbye mu nda. Wabibonye ko ndi kukwereka hano ukuntu igikoma kimeze, uruvange. Urabona ko ni ikintu gifashe, kirafashe neza nk'uko nabishakaga. Ubu rero tugiye guteka. Nashyizeho ikarayi yanjye, ngiye gushyiraho amavuta, ubundi dukomeze duteke. Nizere rero ko utari bukureho urushinge rwawe, ukomeze ureba iyi videwo uyirangize, uyisharinge n'abandi, sibyo? Ndakwinginze, ndabakundaga. Ndabakundaga. Mwe muranyangaga, murankundaga cyangwa muranyangaga? Ndababajije ngo mwebwe murankunda cyangwa muranyanga? Murankundaga, muranyangaga? Mwamunkundaga mubinyereke, mushyiraho amalike, comment, musharinga amavidewo. Umva, nuko wabonye ukuntu ndi guteka amandazi yacu. Ehe, mandazi, mandazi ndakora. Umva, ni dutoya ariko twiza, turyoshye, tutarimo amazi. Ibaza amata n'amagi. Mbega nawe ngo genda ugure cya gikawunga cyo kwa Murokore. Mbabwira mutanyumva. Genda ugure cya kirindazi bimwe bagemura niba ari ku magare, niba ari kuri moto. Nugira umwaka urasanga kiraye nka kabiri. Nugera mu rugo ugisaturemo kabiri, usange cyazanye cyarafuritsemo indani, utangire wiciragureho. Kandi wagura akaro kamwe k'intuza, k'ifarini, ukitekera amandazi, ugatekera abana bawe n'umuryango wawe, nawe ubwawe ukitekera. Rero abana nibo barya bonyine. Inshuti yanjye rero, reka ndeke kurondogora, mukurikire. Urabona nayashizemo aya mbere, aba yatangiye gushya. Niyo mpamvu mba mfashe louche, ngenda nyuzamo kugira ngo uruhande rumwe rudashirira, urundi ari rubisi. Nshyira mu mavuta ashushe, ariko njye nkahita ngabanya umuriro kugira ngo ataza gushya inyuma, imbere akaba ari mabisi. Umuriro ubu nawugabanyije, niyo mpamvu ubona uri kugenza make. Ndagushimiye rero wowe warangije gukanda subscribe. Ndakwinginze wowe utarayikanda, ni ukuri ndagusabye, s'il te plaît, pfukame basi, pfukame kugira ngo uyikande. Napfukamye, dore napfukamye. Basi ngaho mpa n'akalike basi n'akamwe njye mutanga. Kandi haranditse ngo usaba azahabwa, ukomanga akingurirwe. Ubu koko niba mbasabye akalike mukakanyima, ningera iwanyu nshonje muzamfungurira cyangwa muzegekaho cyangwa muzabisha munsi y'igitanda? Aha niganiriraga da, ariko ndabizi ko muri bubikore, ariko mujye mubikora tutabanje kubacyurira mwana. Dore ubu ngubu nta mva gusa. Ubwo mugira ngo imbwa yicarira umurizo hari amabuni ifite. Ubu murabona nje guteka kuri YouTube nsetse, mfite uburyo najya gucuruza mu iduka nk'abandi, nkaba nabyanze. Nimwe mpungiyeho nyuma ya Nyagasani, namwe mu ndemere, mwokabyara mu ndemere, mu agasub, ko ntabwo mbasabye amafaranga. Mu agasub, ariko nayo nayafata da. Mu agasub, ubwo subscribe, urumva n'agacomment. Use wanditse comment ngo turagukurikiye, turagukunda, mukambwira ngo wabikora neza, wabikora nabi, tukuri inyuma. Uzi ukuntu nakwikina? Nakwikina pe. Aya mbere rero tugiye kuyarura, n'andi turayateka nk'uku nguku. Reka mbareke, reka mfunge umunwa. Ndibona navugishijwe. Umuntu aba yavugishijwe kugira ngo arebe ko aya mafaranga yazayarya, ariko sha byaranze pe, byaranze. Ngaho ngaho mukurikire, mumbabarire ntimugende, sibyo? Tubonane videwo irangiye ndi kubasezera. Ndabakundaga, nabaje muranyangaga, njye ndabakundaga. Umva n'igisomyo ngo mwa. Amandazi yose arahiye. Mumbare mumbwire, ukurikije utu tundazi ukuntu tungana n'ifarini nakoresheje n'ibyakozwe, urabona utakunguka? Irindazi ririmo amata n'amagi gusa, ritagira amazi, rigura 300, kandi aya ngaya angana na 30, ni amandazi 30. Bye bye.